ese koko ufata ku mavuta yabarirukanwe kae tuzi neza ko cyangwa se bivuga yuko ari we nyiriki nyiricano ikitwa dynamic yamaze guterura abakozi bose kubakabaye ikabajyana kuri nocano ibavanye kuri 3D TV yimuye 3D TV ariko noneho nyuma yuko dynamic irakariye 3D TV noneho ikintu kitwa ngo 3D TV no yarakari indi cano nayigiye kwimura se kandi yimuye yimuye nayigiye kwimura indi cano amakuru mfite nuko uyu munsi yakoze ikintu kitwa shimutazasiyo yashimoze ni shimutazasiyo iyo bayikoreye igiye kubikorera abandi kandi ariko byagenze uyu munsi shaka kugira ngo ngaruke ku kintu kitwa operation DC crema DC crema crema ni umwe mu banyamakuru uyu munsi nakwita ko ku ruhande rwe wenda ku physical appearance ye ahagaze neza ariko ikitwa business ye cyangwa se ikitwa company cyangwa se ikitwa channel ye nagi ahagaze neza bivugwa yuko cyangwa se bikekwa ko uwitwa Mugwiza wakoraga kuri 3D TV ashobora kuba yageze kuri 3D rero uyu munsi niba dynamic arabonye ko umunima wayo ugomba gusaruramo ibyo yifuza ari 3D TV bivuga yuko 3D TV no yabonye ko umunima wayo ugomba gusaruramo ibyo yifuza ari iki ari DC TV kandi DC TV yahingaga ikeza none ibihingwa byayo ko babitwaye none ibihingwa kano kanya babipaki ubwo DC nayo ntago igiye kureba kandi kane njya guhinga bivuga ngo kano kanya uwitwa ngo ni DC Crema uhagarariye ikitwa DC TV Rwanda ari kwishaza ryo kuba uyu munsi ushobora gusanga 3D TV nayo yamutwariye abakozi mu buryo bumwe cyangwa ubundi nkoresha penalite ariko mwumve ko mbakunda murumva muze ko mwumve ko mbemera muze dukore mwumve ko mbakunda mwumve ko mbemera muze dukore ikintu gifatika bakorere hehe Yes, reka nangire mbifurize kazi ndetse mbifurize gukomeza kugwa neza mu muri mudukurikiranye muri benshi ndetse mbifurize gukomeza kugwa neza ndetse no kuba mukurikiranye ibiganiro byacu nabyo ni byiza ndetse mwamutwika ko mwamudukikiye umunsi ku munsi babwira ngo nyamuneka mujye mushyiraho n'ibitekerezo kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi ndetse mujye munashyiraho cyangwa se mujye munashyiraho iyo yita subscribe kugira ngo nibwo dushyize ikiganiro namwe tujye twizera neza ko twamaze kubana namwe nk'uko bihoraho nshaka kugira ngo nongere mbahe ikaze ndetse nongere babwire ngo turi kumwe umunsi ku munsi kandi tugomba kubagezaho ibiganiro biba bigeze cyangwa se tugomba kubagezaho insanganyamatsiko tuba tugomba kugira ngo tuganireho uyu munsi Je uyu munsi none no story tubazanye none barayize neza. Umunsi bagiye kuyimenya. Bana yanjye. None uyu munsi babaje kukumenyera kubazanira story za kasa mutwe. Na kasa mutwe. Ziba zanditse muri Musana na Nkunda Mahoro. Uyu munsi none uko bona tugiye kujya muri Nkunda Mahoro na Musana. Uyu munsi ndabona none story mfite none igomba kuza muri Nkunda Mahoro. Ni Nkunda Mahoro cyane Musana. Ese bigenda bite kugira ngo uvuge ngo ari muri Musana ko ari abantu batarabisobanukirwa ubundi ikintu kitwaga Nkunda Mahoro eh yari ikayi y'abana bo mu ngagari cyangwa se abana bo mu bakire eh iyo kayi yagurwaga n'umuntu wifite
Ubwo ubaye udukurikira utaranikiye muri Nkunda Mahoro menya ngo nagore ufite ubushobozi ntago ari wifashije ntago ari wifashije ako ni wararikiye muri Musana menya ngo bwari ubwo ubushobozi bwawe uyu munsi ari ikintu nita ngo Nkunda Mahoro ni ba bantu ushaka kuba bafata ukavuga ati bano bantu ugiye kubavuga ariko naba VIP nubwo ugiye kubavuga nawo muri Nkunda Mahoro nabo nkuri Nkunda Mahoro nyine naba n'ubundi butagira ikibazo bigiye muri Nkunda Mahoro nabo bigiye muri Nkunda Mahoro ariko ukivuga Musana ni wa wundi uzasanga ejo rero yagusubije ni wa wundi muharira sinzi ikiganiro ejo nabonye yaruza cyandimba ati ari kuvuga ngo ngiye ngo Big Man ngo ndakwiyamye ukibaza ngo ndimba atasubizanya gute na Big Man nyine andi tuvuga tuye umuntu wundi yigiye muri Musana yigiye muri ka Musana uyu ni Musana kabisa yafataga igifuniko akarenzaho impapuro eshatu kugira ngo afunike ikayi itaza gucika akabura byose icitse uzicitse cyamukora ubwo nyine ubwo amanota ya kotizasiyo yose ayitavaho urumva uyu munsi nshaka kugaruka kunoza kuri topic ivuga ariko reka mbanze meruka wenda kuyabanje ejo ubu twaze turimo kuvuga uburyo ikitwa dynamic yamaze guterura abakozi bose uko bakabaye ikabajyana kuri nocano ibavanye kuri 3D TV yimuye 3D TV ariko noneho nyuma yuko dynamic irakariye 3D TV noneho ikintu cyitwa ngo 3D TV naho yarakariye indi cano nayo igiye kwimura se kandi yimuye nayo igiye kwimura indi cano amakuru mfite ni uko uyu munsi yakoze ikintu cyitwa shimutazasiyo yashimuze ni shimutazasiyo iyo bayikoreye igiye kubikorera abandi kandi ariko byagenze reka maze kugira ngo dutangire ino saga kugira ngo tuyinyuremo neza bwa mbere nagera navuze ngo 3D TV dynamic yayitwaye abakozi barimo aba DOP cyangwa se wenda abakameramani imaze kubatwara abakameramani ubwo ndavuga abakameramani babiri ifata umunyamakuru wari umwe rukumbi urebwa kurusha abandi cyangwa se umutumi nabwita ko ari umunyamakuru n'umutumi kwa ko byose arabikora ndavuga Jihad nawe iramuterura iramujyana aranakora birana succeeding nyuma yaho babonye yuko ushobora gusanga ibiganiro bakora bishobora kuba bidahagije cyangwa se bikeneye kugira ngo byongerwe kugira ngo babone amafaranga babone revenue abakoresha system ya YouTube iyo mvuze revenue wenda barabyumva neza baravuze ngo ninde munyamakuru wa buri munsi cyangwa se uhoraho twaterura akaza akajya dukorera inkuru mu banyamakuru bose barebye baravuze ati umuntu ubishoboye n'umwe wenyine ni umuntu bita Eminyawe nawe yarari kuri 3D yarari kuri 3D umunyamakuru nahoze mvuga kenshi cyangwa se nshimangira kenshi mvuga ngo ni umuntu bagiye bita katagira ubwenge ariko ukora ibintu bye neza kuko njye Eminyawe nye ibiganiro akora cyangwa se wenda akazi agakora neza byaba ibyo abantu bavuga ngo uyu mutipe ngo nagashyira mu bwenge ngo nagize ute ngo nagize ute ibyo birabareba ariko Eminyawe ni umukozi mwiza uyu munsi uri kuri standard nziza ushobora kuba utabura akazi mu cyumweru cyose niyo yavuga ngo njye mpagaritse akazi ko gukora hano hantu na hano nzi neza ko yabona telefone zirenga icumi zagomba kumpamagara zimubwira ati ese waza basi tugakorana nawe rero baramutwaye kugira ngo bagire ute babone ibiganiro bihoraho bya buri munsi kandi bigomba kwinjiza amafaranga nabigarutse ndavuga ati wari umupango wapanzwe kugira ngo bamune bamutere kugira ngo bamuzane kuri iriya cyane kugira ngo akomeze ibiganiro na Jihad kugira ngo ibintu bigende neza akaba nari narinze kuba cyangwa se nigeze nangaza
nuko mbere yuko uyu muhungu yekiza kuri no cano habanje kuba ikintu cyo kuvuga ngo mbese ni ikintu cyagatotse byabanje kuvuga yuko jihad adafite icyo nakwita ngo ni akanyamuneza ko kuba yakorana nawe ibyo birarangira ariko kano kanya nuko jihad yamaze kwiyegurira cyangwa se yamaze gutangaza avuga ati njewe uyu munsi sinzongera kubona akorana n'ikigano nawe kimu kubera ko twari rusange dukorana na yarinde yareme inyawe no kuri CD abantu barabize ariko nta kiganano barakorana emi na jihad kwakubwa ikigano ngo babarakoranye nibwo nikirano bundi abana kirya cyo kumwakira kirya cyo kumwakira hese cyo si ikigano kimaze kuregwa n'abantu barega 50,000 umva ko ni ikiganiro cyiza kandi ikiganiro ubona ko gitangiye gitanga umusaruro ibaze ikaze ku kiganiro ariko kirimo gutanga umusaruro kuri YouTube ari uguha ikaze aho twanaboneye uko bari inkoko barimo guserebura yuko bagize ute ugambi wawe ugezeho wowe bari kumwondora ngo umuhungu yarishwe n'inzara ibyo bintu twabigarutseho ndetse bavuga ati uro nuje mu bantu uje kugira ute uje mu bantu n'uyu munsi nko kugomba kugisusura n'ugira ikibazo twanavuze yuko emi nyawe bitena kontra afite hariya twabigarutse ikibanza bamuguriye twarabivuze ndetse n'umushahara ushobora kuba aramuhaye nawe twaravuze ya 5,000,000 ibyo byose biri muri kontra yagiranye na bari abantu cyangwa se n'iriya timu uyu munsi abarizwamo uyu munsi ishaka kugira ngo ngaruke ku kintu cyitwa operation DC Crema Crema ni umwe mu banyamakuru uyu munsi nakwita ko ku ruhande rwe wenda ku physically appearance ye ahagaze neza ariko icyitwa business ye cyangwa se icyitwa company ye cyangwa se icyitwa channel ye nagi ahagaze neza byagenze bite rero Crema yatangiye ari umwe mu banyamakuru yari akiva kuri The Choice Live kwa Philipita muri cya kiganiro cyaha yiyemeza kuba agomba agiye gukora cha no kugira ngo uyu munsi nawe abarebwa nk'uko yarebwaga kuri iriya cano Imana irakora gutya ikora ibitangaza biranamuhira byaramuhiriye kabisa ararebwa cyane ikitwa amoperasiyo menshi niwe wayakoze amoperasiyo kuba tugiye kureba muri za Miss Rwanda tugiye kureba muki tugiye kureba mu maoperasiyo ya ba Bruce Melody n'ibike na ba Coach Gaeli umwe mu bantu bigaragaje ndetse bagaragaza yuko bashoboye ndetse agaragaza yuko afite amakuru menshi ibintu bitandukanye ibyo birarangiye nyuma yaho yarafite uwo bakoranaga witwaga Janvier Romeo nyuma twagiye kumva twumva ijwi rigeze kuri iki kucitwa 3D TV mu buryo tutari tuzi uburyo butunguranye turibaza ngo bigenze bite ayo makuru yo yabaye ibanga kuko ni uyu munsi ni ugiye muri commentary section za DCTV abakoze subscribe bose baba bibaza ngo ese Janvier Romeo yagiye he Crema ntabwo yigeze atanga ubwino nkuko ajya butanga ntabwo yigeze asobanura ngo byagenze gute ntabwo yigeze akora ikiganiro ngo avuga ngo Janvier Romeo yaragiye cyangwa se byanyeze gute ariko uyu munsi abantu barakibaza ngo ese Romeo yagiye he nanjye uyu munsi sinzi amakuru yuko byagenze ari Janvier Romeo na umuntu utajya ugaragara kuri televiziyo abantu bazi ijwi rye gusa ari Crema ugaragara kuri televiziyo nigeze ajya ngwe nakuri kigana avuga ati Janvier Romeo na byageze gutya kugira ngo asobanure abamukurikira nabyo navuga ko ari ikosa yakoze asobanurira abakunzi be avuga ati Janvier Romeo ntago agikora hano kubera impamvu izi n'izi n'izi urumva mwihanganaye kuba agiye kuba agiye gusimburwa n'uyu kugira ngo nenda n'abamukurikira cyangwa se abantu bakurikira iriya cano bamenye nyine bamenye ukuri ibyo twagiye tubona mu gihe wenda wa MRN bagiye bava kuri za The Choice bakajya gushinga cano zabo barabivugaga ariko barabisobanuraga urumva uyu munsi yashinze ikitwa MIE Chopper ngo ni kajugujugu ngo ni kajugujugu mu murwa twabibonye urumva ni ibintu wabikituka ko nyine
ni byiza wenda ariko nanone kundi ruhande nago bavuga ko ari byiza ariko nshaka kugira ngo ngaruke ku kintu kitwa ngo operation discrimination kerema yakoraga operation hagakubita ibiganiro yakoraga n'abantu batandukanye barimo uwitwa Mugwiza mu bandi bantu bakunda kugaruka kuri ya channel harimo harimo uwahoze ari manager uza Don Imbogo bita Enuza Raira mu bandi bantu bakoraga ibiganiro kuri ya channel harimo uwitwa Hakuzumuremyi Joseph uyu munsi arayo aracyahakora by the way yabaye na boss wanjye reka mbivuge gutyo Hakuzumuremyi Joseph ndamusuhuje ahari ni inshuti yanjye cyane kuko yabaye na boss wanjye twarakoranye ku muryango nyuma hakoze uwitwa Amajide Black niwe watangaga ibiganiro kandi nubwo byarebwaga reka turebe uyu munsi icyo bita near future uyu munsi kuvaho Romeo ahavire cyangwa se kuvaho uwitwa Janvier Romeo avuye kuri no channel mu buryo butazwi mu buryo butigeze bumenyesha wenda avuga ngo araseze cyangwa se ndarirukanwe kwirukanwa bibaho cyangwa se gusezererwa nibyo bibaho uyu munsi ari kubarizwa ku kitwa 3D TV ariko hari kwibazwa ngo ese niba Dynamic arashimuse cyangwa se yarateruye abakozi ba 3D TV bose barenga batatu ikabatwara batanu n'abakameraman reka tubare batanu uyu munsi 3D TV yari iri mu kabazo cyangwa se mu kibazo yibaza ngo ese koko iminyaye niba sizana icyuho ninde uzajya kavaringa ese kugikavaringa bizasaba iki ese ni icyo bizasaba bwo ninde uzaza kugikemura ni ibibazo bitatu 3D TV nyeka ko karokanya mbese irimo kwibaza ninde uzasimbure iminyawe ninde uzashobora gufitinga nk'uko yafitinga muri 3D TV ese abantu bagomba gufitingamo ni bande nibazo bitatu umuntu wese yakwibaza igihe rero kano kanya nuko bivugwa yuko cyangwa se bikekwa ko uwitwa Mugwiza wakoraga kuri 3D TV ashobora kuba yageze kuri 3D bivuga yuko 3D TV yatekeje avuga ati niba Jihad yarakoraga ibiganiro bihoraho fata kumuvuta agakora ibiganiro bihoraho uwitwa Jihad agakora ibiganiro bihoraho wenda bikiyongera wenda ibiganiro wenda byeminye abajya gategura cyangwa se mu matubirwa yatumirwaga umva ko zari nibura nka content nkenye nkenye zihoraho zihoraho uyu munsi kukitwa 3D TV na Jihad uhari na iminya uhari abatumirwa bo sinza aho bagiye ubanza bo baranze cano fata ko muvuta kano kanya na uhari ariyo mpamvu navuze ngo ese koko fata ko muvuta yabarirukanwe kaye tuzi neza ko cyangwa se bivuga yuko ari we nyiriki nyiri cano ni ikibazo iki kibazo nacyo uzarebe ukuntu kivugaho cyangwa se ushobora gusanga wenda twarabivuze tugahwitura wenda abayobozi bayo bakavuga ati reka twigaragaze dushakije uburyo gufata ku mvuta azagaruka mu mwandiko cyangwa se azagaragara kuri televiziyo yacu kugira ngo ducuki duce amazimwe y'ibintu birimo kuvuga yuko ushobora kuba yirukanwe n'use kataragara bivuga ngo rero mu gihe kitarenze nibura icyumweru cyangwa se ukwezi reka dufate ukwezi approximately nibura ukwezi tutabonye fata ku mvuta kuri 3D TV
azaba yirukanwe ubwo azaba yariruka genda ruciye tumubonye kuri CD TV mu gihe kinibara cy'ukwezi azaba gihari ubwo nyine niko akunda yikorera nyine nka nyirayo nuko nge ubu ngenda ruciye reka dufata ukwezi kwako ejo bundi twabonye yuko ashobora kuba amazi hafa amezi abiri akabakaba atatu nta kiganiro afite none umunsi nk'abantu dushobora kuba tuzi kwanje cyangwa se mu bantu bareba imbere reka dufata ukwezi kubera ko impamvu ufashe ukwezi nuko zi neza ko channel ya YouTube yese kugira ngo itere imbere cyangwa se bene kugira ngo ibifite audience nuko ba bantu bagaragaraho nibura bagomba gukomeza kuba bagaragaraho niba fata ku mafuta yarakoraga ikiganiro kitari munsi wa 20 by'abakirebye uyu munsi niyo amaze amezi abiri adakora ikiganiro hari icyuho cyajemo kinini cyane urumva ko n'imyinjirize yayo yaragabanutse hari n'abantu rega bakoze subscribe baje kwirebera fata urumva rero njyewe ndababwiye ngo nibura reka twihangane dutegereje turebe nibura mu gihe kingana n'ukwezi ko uyu muhungu cyangwa se uyu mugabo w'umugore n'abana babiri azabagurutse kuri icana reka turebe ikindi kintu kano kandi ndimo guhamya neza ko uwitwa Mugwiza yaba atakiri kuri ino channel ya DCTV Rwanda nuko nabonye ikiganiro wakibonyeho nabonye ikiganiro kuri CD TV kandi ikintu ushaka kuba nagizeho dute cyangwa se byatumye nekeza kabiri mbona ko uyu muntu ashobora kuba nago ndi kubihamya ashobora kuba yavuye kuri DCTV ni ijambo yatangaje mu kiganiro kano kanya nanjye nirimo kwibazaho kandi ishobora kuba bifite byinshi ishobora kuba bihatse icyo kiganiro se cyo yagikoze ni kuri iki kuri CD TV niho yagikoreye reka nkumvishe akantu gatoya nibura katumye nekereza cyane avuga ati ushobora gusanga kirimo muhekuye nkuko dynamic no yahekuye iki CD TV giye kuba uruhererekane urumva bigaragara yuko reka nshakishe kano kantu bigaragara yuko dynamic mu gihe imaze gufata nka CD TV akarima kayo kugira ngo isoromemo icyo nakwita ngo nimeke izatera mu mirimo yo kugira ngo zizere biragaragara ko na CD TV nayo yamaze gufata iki akandi karimo kugira ngo itoremo zaki zameke nayo kugira ngo ikomeze yubake kubera ko bamaze kwitwara abakozi none nayo igiye gutwara abandi niba koko uyu munsi cyangwa se mu buzima busanzwe uyu murimo wawutezemo amashaza ejo uhingamo ibigori urahindura urahinga uyu murimo wawuteramo uteramo ikindi natanga ngo niki reka tuvuge soya washyiramo amashaza urahindura ushaka gusanga amashaza arazeramo rero uyu munsi niba dynamic arabonye ko umurimo wayo ugomba gusaruramo ibyo yifuza ari CD TV bivuga yuko CD TV no yabonye ko umurimo wayo ugomba gusaruramo ibyo yifuza ari iki ari DCTV kandi DCTV yahingaga ikeza none ibihingwa byayo ko babitwaye none ibihingwa kano kanya babipakiye ubwo DC nayo ntago igiye kureba kandi kane ijya guhinga bivuga ngo kano kanya uwitwa ngo ni DC Crème uhagarariye ikitwa DC TV Rwanda ari kwishaza ryo kuba uyu munsi ushobora gusanga CD TV nayo yamutwariye abakozi mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko Imana imbabarire wenda bino bintu wenda uko ndi kubivuga nzasange kuko ari ukuri kwako ntago ndabihamye neza kuko ari ukuri ariko ibimenyetso nyenshingiraho nuko reka wumve hano hantu gatoya cyangwa kugira ngo uze kumva gatoya kwiga kurya
Sasa mshaka kugira ngo uze kumva hano n'abadukurikira no babyumve akajambo nge kane dute ari cyahire ariko nukugerageza ntabwo hari byakozwe bikahinduka kuva ku kwezi kumwe ngo yagombaga gutarenza akamaze kugeza ku myaka 5 kubera ko deja kubagize imyaka 5 kandi abaganga bakize ubwo ramubwiye ari akantu gatoya Migari ntanazi niba mwabyemeye muze kutubwira muri commentaire niba mwabyemeye tugiye gutangira uburyo tugomba kujya tugira gutya tugahuza abantu urumva ngo muze kutubwira muri commentaire kuko niba mwabyemeye tugiye gutangira uburyo kugira ngo tujye tugirute duhuzama abantu tugiye gutangira uburyo bwo kugira ngo tujye duhuzama abantu urumva deja Kano kano uramutse ugatekereje cyangwa uramutse ukozana na rize yako niba umuntu ashobora kuba avuga ngo muze kutubwira muri commentaire bivuga ngo hari priorité niba ari ikintu runaka abashingiyeho akongera akavuga ngo tugiye kubategurira uburyo urumva ko ni ikintu kitagiye kuba inshuro imwe ntago ni ikintu gihoraho ni ikintu gihoraho kandi mubitugiye muri commentaire komeza wumve muza guru umuntu w'inkozi y'ibibi ntuzirirwe uza hano kuko ubwo ntago bizanakunda ntuzigere uza hano bivuga ngo still home is home nyine ni mu rugo komeza wumve nako ngako kuvuga ngo kandi aho ngaho naho magera iyo ntekereje cyane ku kintu kijyanye na seliba mitambona hari uburyo wenda njyewe ntarimo gufasha abantu bo mu busiri bateye gusohoka muri cya kibazo nanjye mfite noneho bikarangira nanjye kugisohokamo bidakunda ariko uzageza uzazungire ngo bago ngiye kutumera ngo nkaba umugore kandi siko wambwiye cya kugira ngo uze kumva arantu ushaka kugira ngo umve neza Mwumve ko mbakunda mwumve ko mbemera muze dukore kintu gifatika bakorere hehe kuri 3D kuri 3D eh kuki batari gukora kuri DCTV bicyo ni ikimenyetso bigaragara yuko akakanya uwitwa Mugwiza ashaka kuba atakiri kuri DCTV bako Mugwiza n'ibiganiro bya mbere bya kugira ngo wenda amenyekane yakoraga kwa nuza kwa Rose TV show
kandi abantu nibura Rose TV show nibundi yari umwanaliste nubundi ubusanye uza gusesengura ibintu runaka kandi umusesenguzi mwiza mugwiza no umuntu utajya upfana ukuri ariko akakanya amagambo avuga ngo koko niba mudushyigikiye mu bizabigaragaze muri commentaire bivuga ngo muri commentaire bashobora kuba zavuga niyo bakeneye ariko azagaruka kugira ute azagaruka aje no kuzireba aje no kuzireba ibyo yavugaga ngo bagiye gukora ikintu gikomeye kandi no kuvuga ngo bagiye gukora ikintu gikomeye nacyo ni kimenyetso gishobora kugaragaza yuko uyu mugwiza yamaze gushimu mbese nishimutazasiyo urumva yamaze gushimutwa avanye kuri DCTV uyu munsi akaba agiye kujya akora ibiganiro hehe kuri 3D kuri 3D bivuga ngo haramutse namayobera cyangwa se biramutse hari deal ushobora kubifatika tutabonye fata ku mavuta mu kwezi tuzaba tumubuze nawe ntago azaba hari azaba yagiye kandi uyu munsi muri kirito mashobora kuba yakorerwa abantu bamuterane kuri dynamic kuko twamaze kubona ko umukire wa dynamic ari umunsi ashaka kuba ahagaze muri show bize neza nk'umuntu ufite amaguru abiri nka coach Gayere ubu ni coach Gayere dufite muri kino gisa tumuze fata ku mavuta aza bajye kuri dynamic naho indi cyane ishobora kuba yamwigondira kano kanya kamarade ko bamuvanyeyo ibyo tuzabigarukaho tuzabigarukaho mu kwabyo mu mwandiko wabyo urumva Yesu ubwo urabona DCTV nawe atarakaye ntacyarabona bigaragara ngo DCTV nako kremo cyangwa se wenda DCTV afite umuhari yuko nawe yamaze kubonwa ko ari nk'akarima gato k'igikoni cyangwa se kandi ko k'inyuma y'urugo bari gusoromamo iki imbuto bari kumukoreramo kubera ko umukoreramo nawe bamukozemo nawe agiye gukora nawe agiye gukoramo ariko ujya areba ahantu abona ko nyine hajegajega agakoramo yishyikira akaba ariho ashima mbese we wakora iki nibyo ariko nonese isigare nta muntu uriho cyano nkiri ikomeye yari sa ubirimo iragira views 500 mu isaha ubwo se urumva ari bugomba kabireberera gutyo gusa ikintu gya rero ni kimwe kirema nawe nyine naca kenge nyine tu nawe naca kenge agende nawe narebere muri munda mahoro arebe ko muri munda mahoro niba yanditsemo niba sanga ari muri musana bizamukora baraguma bamukore mahoro bose baramukoramo gusa baramukora akora ahubwo nago bamukora akoramo ahubwo baramukoramo paka kubera ko aka kanya uzi ikintu isa nkaho kibabaje cyangwa se giteye agahinda nuko ejo bundi mu biganiro wenda byahise uwitwa Amaji the Black cyangwa se uriya muraperi uyu munsi nawe utoroye ufite ibibazo bidasanzwe wamaze no kwiderakaraga ko atakibana n'umugore urumva ibyo naranabivuze hakiri kare bitaranabo vuga ko asigaye tuye ku Ruyenzi uyu munsi nuko amakuru nayo ifite cyangwa se niyumviye nuko yari afite icyo bita ngo ibiganiro bihoraho kuri DCTV ndetse byaragaragaye ugiye no kureba nibura mu kwezi gushize ushaka gusanga nibura ibiganiro byajya birebwa cyane kuri Nucano ari bya Amaji the Black wasangaga ari naho ariko ari gukora honyine ariko uyu munsi cyangwa se muri kuno kwezi ushaka gusanga nibura biba biganiro byinshi kitarenga kimwe bigaragara yuko ashaka kuba harabayemo agatotsi ko kuba uyu munsi Amaji the Black atarimo gukorera kuri DCTV ugasanga wenda ashobora kuba ari undi muntu amuhaye wenda agakontara wenda hano avuga ati reka dutane na kontara zitarimo ikintu nigire ku indi kontara menya ari nacyo kiganiro cya mbere yakoranye na Emi birashoboka nabonye ikiganiro cye na Emi kwa Nuzi birashoboka rwose bivuga ngo uyu munsi Emi ashobora kuba yagira ute yajya nafata ba bantu bajya gukora bavuga ati mwigumure muze dukorera hano kuri dynamic niho hatwika kariho hari gukora ahandi nyine hasinziriye urumva ugasanga nyine ni ikibazo gikomeye cyane urumva
Igihe rero kikarukanye nuko bivugwa yuko Mugwiza ashobora kuba adahari, bivugwa yuko Ama G The Black ashobora kuba adahari, bivuga ngo aka kanya channel ya DCTV Rwanda ihagazeho nyirayo wenyine. Nyirayo ni we uyihagarariye, ni nawe bivuga ngo aka kanya nawe ufite ishaza. Nawe warigira rika. Kugira ngo tubikonfirme nuko tuzabona ukwezi kose kuzashira tutabonyeho Mugwiza, tutabonyeho Ama G The Black wakubaga ibiganiro. Raira wenda ntago nzi ibyo wenda we shaka kuba wenda usaje kwa kurayira we ntago agigira uruhanda abogamiyemo twe tushaka kuzamubona. Hakuzwe umuremyi Joseph we no umutumi guhoraho we na byinshi ramuvugaho wasanga akorewe nta kibazo agira na analize nziza by the way abantu banadukurikiye bajye banasura wenda cano ye yitwa Hakuzwe umuremyi Joseph bajye bamusura barebe ibiganiro bye. Ariko ibiro ndi kuvuga ndi kusa nkaho ngi kugira ngo mbinushureho, ariko tuzabibona neza nyuma nibura y'ukwezi ngenda bahaye. Nyuma y'ukwezi kumwe tuzareba ibyari byo. Ukwezi kumwe niko mbahaye. Eh. Ikiganiro nago uvuga ngo ndagi conclude we, ariko ngirangirije aho ngo kwa kwezi cyangwa se ya minsi twihaye. Nzagaruka cyangwa se nzaza mfite ibimenyetso mfatika, mfite ikayi ya Musana, mfite na Nkunda Amahoro. Mbabwira ngo Ama G The Black ari hehe? Muhita musubiza. Mumbwira ngo Ama G The Black ari muri Musana, nita mushyiramo. Mbabaza ngo ese koko umuntu witwa Nafata na uzamukarasa. Wafata kumufata nago ndamugarukaho mureka. Eh. Nyuma y'ukwezi ntago uzababonye ibyari byo. Fata ku mavuta? Eh. Kandi agomba kwigaragaza nawe. Eh. Naho azahita agaragara. Naho azahita agaragara. Urumva? Azahita yigaragaza. Ubwo rero nyuma y'uko kwezi nibwo nzagaruka mabwira ngo ese Mugwiza ari hehe? Muzahita musubiza. Nawe itubwiye. Nimuhita musubiza. Mugwiza azahita mushyira hehe? Muri Nkunda Amahoro mbavuga ati yikundiye amahoro. Aravuga ati rero hano hantu ngiye ntabwo nzahagira ute, ntabwo nzahabyara cyangwa se ntabwo nzahakurira, reka nzajye ku yindi cano ikuze cyane. Cyane cyane ko na CDTV ikuze cyane. Mbabaza ngo Ama G The Black ari hehe? Muzahita mumbwira ngo asigaye yibera ku Ruyenzi, ubwo azahita amushyira muri Musana, mwohereze Musana nzayimugurira. Mbabaza ngo umuntu bitarayira ari hehe? Ndahita mumbwira ati rayira ni umunyamahoro. Nkunda Amahoro ntabwo abyitayeho. Nite mushyira inyuma mu gifuniko. Mubwira ati nzamutekerezaho, nzamubabwira nyuma. Ubwo reka dutegereze inyuma y'uku kwezi. Jado reka uwo mwanya mbahaye. Bino bintu reka tubikatingire hano.